Kandi ibigori biba bimeze neza, ibintu byose ubona ko Nta ibintu nyine mbona nezerewe nawe uko ubibona. Kandi mu bigaragara nawe tubasanze nabo uko basa, ntaze rero mu rugo n'ibigaragara Njye nabarebye. Muri iki gihugu rwose, kandi ujya ku Igihe cyari kitari kibi. Nugera mu gihugu rero. Njyewe banyohereje bambwira ngo ngende njye kuba ambasaderi mu Bugande, ngo njye ngaruka mu Rwanda, noneho ngo mbasure ngezeyo akazi kaba kenshi, simbashe kubasha kubasura igihe kinini. Ariko ejo bambwira ko ambasaderi azaza, nanjye nza nirukanka, niyo mpamvu uje uhasanze. Ariko ibigori nanjye nabibonye. Ibigori nabibonye rwose. Urabona baracyari kuza neza, urebe abasaza. Ikikwereka nyine igihugu cyiza, uraza kureba umusaza, ukareba n'umwana. N'umwana. Umwana n'umusaza ari bakwereka igihugu. Hanyuma igihugu ureba umwana muto, ukareba Nkurikije n'umusaza. iminsi nari mperutse hano, niba ndi bubavuge ariko ndasubirayo, buriya umuryango biragoye, umuryango biragoye, ariko nibanyemerera umushahara ntabwo tubugumane. Niba twemerera imishahara se, twese ko ari ugukora, ntabwo tubagumane. Ntacyo bitwaye, byose bizava mu kuganira. Reka n'umushahara wacu. Yego, turiho ubu muturebera amafaranga rwose, muyategure tuhaguma rwose, ntaho none Ibiti hano. Wasanga ba Ariko nubwo nari nababwira kuri telefone, ntabwira ko nzaza, ariko urabona ari kuza umusaza kigenda. Neza rwose. Ariko mwamuhaye amashyi ni ukuri umusaza. Umusaza rwose ko murya, mwamuhaye rwose amashyi. Uyu musaza rwose kumureba ajagaragiwe rwose n'abakobwa beza cyane bisize. Ariko numva Gaburiyeri se buriya agutangiriyeho agakomeza ariko byaba bitwaye. Nubwo abashyitsi bose bagiye hirya, hari aho ari bugere abapepere, hari aho ari bugere abapepere.